Ni abasore n'inkumi bagenzi banyu, abavandimwe banyu, basaza banyu, bashiki banyu, barara ijoro n'amanywa ndetse abandi bagatanga ubuzima bwabo kugira ngo ubwanyu bukomeze. Baryamire igihe, basinzire. Ariko ntabwo navugaga kuryama gusa, ni ukuryama igihe cyabyo. Ikindi gihe ni icyo gukora nk'uko nyine mukora n'abandi bakora. Uwo mutekano ndawushimira aba baturage navuze batari hano, bari mu gihugu hose hirya no hino. Uruhare bawugiramo ni runini cyane. Ubwo birumvikana bundi bukurikizeho. Ni abasore n'inkumi bagenzi banyu, abavandimwe banyu, basaza banyu, bashiki banyu, barara ijoro n'amanywa ndetse abandi bagatanga ubuzima bwabo kugira ngo ubwanyu bukomeze. Abantu batanga ubuzima bwabo kugira ngo ubwanyu bukomeze, urumva ko ari igikorwa gikomeye. Kugira ngo mu izina ryanyu n'abandi mbashimire cyane. Ndetse hari imiryango abo bana bakomokamo cyangwa bafitanye isano iyo ari yo yose, batashoboye cyangwa badashoboye, batazashobora kuba bari kumwe kwishimana n'abo babo kubera ko batanze ubuzima bwabo kugira ngo ubwanyu bukomeze bubeho. Ariko nagira ngo mbabwire ko iyo miryango itari yonyine, turi kumwe nayo, turi kumwe nayo buri munsi. N'ejo tuzaba turi kumwe nabo, n'ejo bundi, ni umwaka utaha n'ubundi utaha bityo. Ahasigaye rero, mwebwe rubyiruko muri hano cyane cyane, ariko muzi ko muri benshi mu gihugu, ni mwe benshi cyane ugereranyije abaturage b'u Rwanda uko bangana. Kuba dufite 75% bafite imyaka 30 no kumanura hasi, ubwo izo ni imbaraga nyinshi cyane, nyinshi cyane. Izo mbaraga tugomba kuzigiramo umuco, ibikorwa byiza nabyo, kugira ngo mwiyubake ari no kumwubaka u Rwanda. Ntimushobora kubaka u Rwanda mutabanje kwiyubaka mwebwe. Ibyo rero ni ibyo mbasaba, ni ibyo mbifuriza, mukomerezaho. Reka no gutinda, ubundi umunsi cyangwa ijambo rirangiza umwaka tuvuga. ku gihugu hose, rizajya hanze ejo cyangwa ejo bundi, sinzi. Hari abantegeka, ubwo bazambwira bati jya gutanga ijambo, nzabikora. Ijambo narariteguye, sinshaka kuvuga byinshi cyane, ubwo ibindi nari kuzavuga bizasohoka muri iryo jambo. Icyo nagira ngo mbifurize muri uyu mwanya, ubundi tumenyereye ko nyine Abanyarwanda, byavuzwe mu batugejejeho ijambo mbere, ku bintu bya ngombwa, iyo tubikora we mean business. N'iri joro you should mean business. Mwidagadure, nabyo you mean business, sibyo? Ariko sinabura ko bagira inama nanone. Mu kwidagadura mukimarayo and mean business, hari ibigomba kwitonderwa. Amasaha yo twayigijeyo ngo ariko hari icyo tutigizayo. Ubu abapolisi n'abandi babwiwe ko nta muntu bari bukoreho isaha iyo ari yo yose. Ariko ubushobozi bwanjye nabwo bufite aho bugarukira. Ntabwo nashoboye kubabwira kudakoresha twa twuma dupima.